mbere yuko tumuhamagara reka tubanze twibaza amategeko abivugaho iki ko mukanya numva imuhanga muze kunyemerera gahe gato tuze kwikubita Dubai hari inkuru mbonya hayo umukobwa witwa Naomi ngo yikoreye bagenzi barabajyana mu birori. Burya mu buzima uzagira amafaranga. Nutagira amafaranga uzabyihorere. Ubujura umujura yasanze mu rugo ahabamo umukaratika bararwana rubura gice. Aho. Umujene. Umukaratika. Ewe. Umujene ngo yaragiye ngahe nyuma. Ajya kwiba amatungo. Mhm. Amahene. Ihene. Agiye kwiba ihene. Ihene ni boro asanga arafite icyokezo. Urumva? Nta ntama zarimo. Oya. Noneho aragenda arabanza inzu bari baryamyemo nini ayifungira inyoma. Bere yagiye ashyiraho nk'ingufuri. Uwo mujura. Umujura afungirana abagiye kwiba. Arabakingirana. Nabo bari bakingiye imbere se. Umujene umwe yumva urugi. Amatungo arimo arasakuza. Arabyuka ngarebe. Akoze ku rugimba rora. Ntabwo babana n'amatungo. Amatungo bahanze, nta muntu kibana n'amatungo mu nzu jihad. Yego none kuki babyisha? Amatungo. Rishuru fatara rohereje abajura. Ariko rejese rwose. Uburangira ko nta muturage urarana n'ihene yiwe mu nda. Kandi wumva aho ngaho arahari. Barahari. Oya yewe ahubwo iyanjye nyoroye. Naryama hana iziritse hari. Ariko bi. Ariko urambira ubujura bumeze gutya. Waratereje akatubwira ikintu ukuntu byaje kugenda. Urumva? Umujene umwe abyutse akoze ku rugimva rurafunze rufungiye inyuma aragenda gake gake abyutsa muvandimwe w'umukarateka ambwira ati twatewe akoze ku rugimva rurafunze abaragiye amena idirishya ye arinyuramo arasohoka aripanga yasanze bakizitura za hene se yasanze amaze kurenza urugo ngebyiri zari zingahe abundabunze n'akumare wose bavuze abundabunze nyine ubwa yarimo arashaka ukuntu atwarinde aterura n'indi wenda ngarenza urugo umujene baramwatatse inyuma y'urugo hari undi ufata indi agomba kuba yarahari noneho umujene batatse yarafite umupanga uwibaga ihene turashize yarafite umupanga ntangira kuwucanga imwe bya Jackie Chan na Bruce Lee wa mujura aranamukataho niyo mpamvu wana afite ibipfuka ahantu hose uyu n'umukarateka ariko umujene w'umujura nawe bamuhabije dore reba umujura uko umujura ni uwo nguwo uyu niwe mujura umukarateka sari ni wa wundi wabonye uryamye mbere urumva nawe yagezeho umukarateka nuriya uwo nguwo ariko kuki babapfuka baba bagira ngo tutababona uyu ni umukarateka yagezeho nawe amwambura umupanga rero nawe wa mukarateka nawe yagize atya mwaka umupanga yagize atya mwambura umupanga arahubwiye ati reka nkwereke yuko muri za harya shotokani twize n'utuntu two gucangacanga tuba turimo nawe arabanza umukoza hara utyaza arahubwiye reka nkugutyarizeho niwe wawizaniye ndashaka kumenya noneho ahangaha nyuma yuko bava kwa muganga ribi irafunga baracyari bagomba gufunga uwaje kwiba burete gato uyu yatemye umujura nibyo ariko umujura niwe wabanje kumutema burete gato wa muntu wagiye kubyutsa we yasigaye mu rugo ntago yakomeretse wapi we yego yareguye ihene zose zagarutse na wa wundi wasamaga ihene yigendeye ubu ndashaka uyu noneho uyu mujura we yanze no kuvuga abandi bari kumwe avuga ati reka nta muntu wundi twari kumwe buryo uko biri koze abandi bari bugwe kwa muganga barataha nibaramuka banaguyeyo umujura waguyeyo byaba byoroshye kugira ngo atabazwa byinshi ariko hagati aha niba baramuka bavuye kwa muganga ribu urwego rw'ubugenzacyaha turashaka kubabaza murafunga nde murareka nde hano bafunga umujura kandi amategeko avuga ngo umujura nagutera iwawe yego umujura nagutera iwawe burete ariko shaka dufite amategeko arimo burete gato oya nabyuho birimo reka tega amatwi umujura nagutera iwawe rejisi yego uramenye n'umukubita cyangwa ngo umukomere burete gato tabaze inzego zigufashe ni kamategeko avuga aho kugira ngo wihanire jihad uyu baramuhanira icyaha cyo kwiba jihad undi bamuhanire kwihorera biragenda gutya ndashaka kumenya ahangaha murangira ati umuntu yihoreye murangira ati yihoreye murangira burete gato ntabwo yihoreye yitabaye murangira ariko amategeko nawe aramugonga ahangaha ntegereje kureba murangira rindira murangira arahagarara hagati y'umujura waje kwiba ihene n'ufite setire noire cyangwa iyo ariyo yose none se amategeko aramugonga ahoda ahantu utemerewe gukubita umujura ni mu mugongo bigaragara kahunga
ni mu mugongo ntago bemere kumukubita mu mugongo ariko kuri umugongo ari kubica by'umubiri oya iyo umukubise mu mugongo bigaragara ko yaguhungaga wowe ukamukurikira ariko umuntu yabanjara gutema abanyamategeko mutumwa oya ushobora kumutara umuturutse imbere eh ariko kumere ari umukarate kase nazenguruka kagira oya ahangaha bose amategeko arabaho oya buretse oya aha ntegereje kureba urwego rw'ubugenza cyaharibo urafungane aha bagomba gufunga umujura aha barabafunga bombe mu gihe cyo gukurikirana amakuru umukarateka se arabaziriki umukarateka nawe arazira ukuntu wa muntu yihanije wa muntu aragutema se umureke yagombaga gutabaza kuko hari n'abavandimwe bamubyukije nabo bagombaga gutema umuryango wose icyarimwe nyamara mureke mbabwire wenda mureke kubi iki kintu kiri seriye uyu buretse gato aha hantu amategeko n'uyu muntu wihaniye oya buretse gato kuri kamatereji reji iyi ni legitime defense reji kubera icyo uyu muntu atagumye mu nzungu atabaza ati dore bari kutwira agume mu nzu ihene ze bazibe bazimaye ahubwo yishyiriye abamwica n'agakarate yize ngaho aha kagakarate yize rero uyu nguyu araza kuvuga ati gewe kuko ko kamukozeho kuko n'ubundi afite ibikomere by'umupanga bose bakomeretse ariko harimo wari waje kwiba turashaka kumenya mu busese mu bucuku duhamagare murangira se atusobanurire tumuhamagare turebe ko yitaba yayimenye nako natayimenye wowe hamagara tiyeri oya umuyobozi ntiwamuhamagara utabanje kumutegura ahubwo nk'ejo twazamuhamagara akazi kabo se kutwitaba kuko nanuza tubwe yuko igihe cyose tuzakenera umuntu kumusobanuza azadusobanurire ye ni mu muhamagare mikoro yanjye mwe muyimanuye kuko jyewe ntamubaza ijambo akohereza abahungu be baza kumbwira ati mumfanira sobanurira ahubwo ashobora kuba ari kudukurikira wenda ntabe yana oya aha mbere yuko tumuhamagara reka tubanze twibaza amategeko abivugaho iki ibyo kumbwira ngo ibitugu biterwa n'aho aturutse ntabwo kwihanira byemewe yego ariko nanone hano tukaba dufite abantu babiri inkomere ebyiri erega jihadi muri izi nkomere uzi uza ahantu byakemuka neza byibura keretse umwe aguye inzira oya ntihagire uhagwa ariko by'umwihariko ntihagire uhagwa ariko nanone niyo byakemuka niyo bitakemuka bigaragara ko nyiri urugo yatemwe akirengera hariya nanone ku rundi ruhande araho ndibuze kugaruka nkavuga ngo nimba uyu muturage yatemwe aramutse wamwambuye umupanga akamutema iki gisambo kikahagwa cyaguye nyine ubwo bagwana nk'uwisha umuntu ariko ntabwo yapfuye ntabwo yapfuye rero nicyo kizibi rero nicyo yego bose batemanye yinjira cyaha koma nagiye kuzajya nza mu kiganiro nitwaje umunyamategeko hazamo amategeko tuhita tumuha indi mikoro ndakurahiye da kubera yuko hano none se erega ni ibicanze emejya kwiga amategeko ntabwo bicanganye oya birancanze buretse gato uyu muntu buretse gatoya uyu muntu ehe uyu waje kwiba yaje kwiba ariko mwiyinjira cyaha ry'ubwicanyi niwe uririmo uyu waje kwiba niwe bazashyiraho icyaha cy'injira cyaha ry'ubwicanyi yaje kwiba arakubita arakomeretsa nawe ariko bamudishye buretse gato aramukomeretsa noneho si nguyu se mu kurwana ugira ngo wirwaneho nawe arahakomerekera niko umucamanza azabivuga iyamwica ntago yamwisha noneho reka mu gihe yari atamwica reka tubanze turebe umuhoro wari ufite nde umujura niwe rero mwica niwe wizaniye intwaro kuko yashobora no kuburana ati njyewe nazunguzanye nawe nzunguzanya nawe umuhora wugwaho keretse nk'iyo umukarateka ariwo wasohokanye umupanga ariko kuba ari ikibazo umujura yaje kwiba ariko yamwemeje n'umupanga arawizaniye n'umupanga akaza wizaniye noneho unatyaje kuko aravuga ati aho basohokera yakinze reba ukuntu urubanza rumeze yakinze atariko n'igituruka hanze y'urugi n'igisohoka ndagitema n'ihene iri buhebebe ndayitema wabona yari no kuzibagira hariya cyane uhe yavuze ati ndababagira ibisigada agatwara inyama ndakurahiye kuko uyu mujura yagiye yabyiteguye n'umuhoro yawe utyaje noneho arangije iki nicyo cyabashobora babajura we yabanje gutema umuntu wari uje kumwataka no gutabaza no kumurwanya kugira ngo areke gukomeza kumwiba ntabwo uriya mukarateka yari azi ko afite umupanga wa wundi yibuka yuko hari indi ntwaro yazanye nyuma y'ubujura ayivanamo atireka nkwereke ahubwo mureke mbere ye
amategeko ategeka yuko bavurwa uyu muntu ntanasurwe uyu nubonde ntago byemeye gusora kugira ngo hata iperereza ariko niba namuvure vuba byihuse oya bari abavurwa ubu nibarangize bamugeze imbere y'amategeko n'uyu we baranamuvura n'amapinga muri bari abagomba kubavura yambaye n'amapinga cyane ariko uyu mukarate kandi agomba no gutanga abafatanya cyaha uyu mukarate kandi we wanje afutanya cyabo yanze kubavuga byanga byakunda ahakire oya ubu ni ibinyabiki murimo arumva bicyoroshye mu gihe ikinyakiri buze kumuvamo yicaye imbere y'umugenza cyaha agomba kubavuga ariko abo bagiye ngewe rikamubwira abari abagiye abagiye nabo barafunga abo bagiye ni ubufatanya cyaha abo bari bari inyuma y'urugo abo bari bari inyuma y'urugo babaherezaga ihene bumvishije nyirurugo aje bariruka ariko bari bazi ko bahuzanye ari nkawe ari nkawe wahaguma none se aba bantu mukubatanga oya arabatanga uza abantu cyaha bose nabafatanya cyaha oya nabafatanya cyaha bubujura buretse gato oya buretse nabafatanya cyaha mu bujura niyinjira cyaha ry'ubwicanyi kuko uwo mupanga bakiza mu mugambi wo kwiba bari babizi ko bari babizi ko bamufite bamwigaramye nakumwigarama uwo mupanga se bawutoye muri urwo rugo ntibawutyaje bawuzanye ariko ariko hari akantu kajya dufasha ahantu uyu mupanga nubwo ari gushyigikira bari abajura bari bafatanije bo bari bari inyuma kuko bavuze bati ni wowe ubashije atabari buze atari gucunga twebwe ntidusimbuka tuje kugufata ihene yise kuri umiri guhebeba ntuducisheho umuhuro ati ni muhumure n'indi utyaza umupanga ati ni aba bantu bari bazi ko n'umupanga waje babanje baricara bacura umugambi umugambi bacuze hari harimo n'umupanga baranawutyaza kandi ntabwo wari uwo gushorera ihene umupanga wapi wari uwo kwicunga wari uwo kwikiza buri muntu wese waba uw'imbere mu rugo n'undi uri buriya niyo hatunguka abashinzwe umutekano n'ironda bari kuri baga naryo bari kuri rya noneho ahubwo imana ishimwe ubwo aba banyerondo bagenda n'udukoni batahatungutse bo bari kubatemagura n'udukoni bakaduca kubera ko ntabwo bo bari abaki ntabwo ari abakarateka niba ururiya yagize ibikomere kuko ari umukarateka yabanje kurwana akirwanaho kandi noneho abakarateka bafite ukuntu bakomeyemo bagira batya banaki karateka bubu se ko basigaye ari aba okaziyo baracyakomera akarateka twari aba kera ngegera nigeze gukina karate kuki utagiye ku rurwanda ngegera nigeze gukina karate mbaza ngo nabivuyemo none nagiye gukora passage ya mbere hahandi umuntu ava ku mwera ajya ku muhondo batanga komba mbere yanjye harimo wiganye na Mr. Jose mu karateka komera ukafite sentire ntwari oya ngiye kandi ntararenze umweru umwe baheraho buri muntu wese aba afite buretse gato uracyareba kiriya hagiye buretse bahera ku bururu umweru bagakubitizaho ubururu ubururu buza ryari habanza umweru umuhondo icyatsi oranje icyatsi ubururu maro maro ni ibiki bimwisa nka ubwo nta shokola ni maro umukara niwo wanyuma umukara niwo wanyuma bagatangira gushyiraho amadani banza wumva ukuntu ngiye nabivuyemo arakubita bapanze abantu muri komba mbere yanjye bo bari barimo barapasinga bava kuri sentire naha ngaha bashyiraho kurwana se bwa mbere nta kurwana biba birimo ahubwo nabonye abo bantu bari bagiye kurwana harimo umwe nemeraga kubi bamukubita umugeri umwe agwa igihumure muri uhita nsubira inyuma gake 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 mpita nsohoka muri sale na kimono ndazitahana n'ubundi zari izanjye kugeza n'uyu munsi uracyaha sinigeze nongera zirabitse se nk'ibintu uzajya wibuka cyangwa reka sinzi n'aho zagiye nigaga mu wa mbere segonderi icyo gihe sinzi n'aho zagiye ni kera nari urumva ko nari umukarateka nabyo birabara cyangwa wigeze kugera mu ishuri ryaho emi ibyo bintu uri kuvuga by'imuhanga n'urugomo rwaho ejo bundi ngo umugabo yagize atya ajya kwishyuza undi nka muri mini baguze imodoka aho amusigaramo inoti ya magana inani imodoka izi tubona imodoka amusigaramo inoti ya magana inani ubwo bari bayiguze angahe yari imodoka mu buhe bwo bari baguze gusa yamusigayemo inoti ya magana inani undi aragenda asanga uwo muntu abereyemo ideni uwagurishije imodoka bakamusigaramo ideni yibereye ahantu mu kabari arimo aranywa agacupa n'abandi bagabo urimo ideni ubwo ufite umwenda aragenda asanga uwawufitiye mu kabari amwihata ariko ngo ino hanze nkwereke ageze hanze aramucinya aramudira we nta mupanga ariko yari afite we nta mupanga yari afite yamukubise amanguma arirukanka ni hariya umuhanga n'ubundi ni muhanga niba arashakaga kumwivugana ngo wisaze zikenyerereho muhanga harimo ibintu byinshi cyane ejo bundi nanone naho imuhanga umugabo agira atya arimo arasangira n'undi ufite akabari nk'uko wemi yaba afite akabari nkaza nkamubwira ati ko se
wampaye akabari kawe ngashyiramo icyokezo. Uravuga ngo ndwagira inama umukire? Hey, nkishyiriramo icyokezo. Ndabagira inama umukire. Nkazajya nkuha amafaranga. Ndaramubwira ati ariko nta kibazo. Haba n'abakiriye. Imiryango itanu ku kwezi. Nambwira ati ngiye nabona ijana. Ngakimubwira ijana. Umwe yahise amanura hasi. Umukire yari amaze kumutambika minshi z'amatwi. Zo muri nyiramivumbi aragwa na kaboko kavunitse hari gufa ryo mu kaboko. Urumva ko muhanga ibintu byo kurwana babiteje imbere. Bafite ahubwo nibo bize ubukarateka. Hano nibaza kuduhamagara bimuhanga batubwira mu kanya turaje twita amatelefone yabo batubwira uko byifashe. Tubwira ari bazimuki babateye. Muri muhanga. Ariko hari umuntu umwe wigeze kuvuga ngo muri ministeri y'uburezi hatabyemo umuzimu muhanga amwita madame Marie Makire naramutsinze naranze kumuvuga nkoze ariko yabivugiye ku karubanda se ariko uko biri kose ntago twabiza yabivugiye ku karubanda kandi iyo birebye neza ubona taranabeshye ari inkuru rero twigeze kuvuga hano yo muri Nyanza uribuka wa mukobwa wagiye kwishyingira haje ndi vajeni cyashye wandi wagiye kwishyingira ku mwarimu umwe wagize ati ntaho ngiye warayindongoye ati ntutama miliyoni ebyiri simpava buri ati wandongoye inshuro nyinshi zigera muri 20 zigera mu minsi 8 imwe wibarira 80 tubare urama miliyoni dutere forufe rero wa mukobwa haje ndi nuza nshya turaje mu kanya tuyigemo.